Ikijama gitwika amana yanjye. Kongera kunkura ku iporezo rya saa sita. Ariko cyanyemeje. Iki? Oh no! Ntarega narabivuze kuko amahirwe burya ahora ansekera. Reba irambere yajange yibereyeho we agatamiraho tu. Uranyuzwa n'iki se shaka mba nimanukiye. Yewe soja! Dore bya bintu navugaga, dore ngibi. Sabaga baza saa sita buri munsi, buri munsi. Ariko se mwana, uyu munsi none ugiye kuvuga ibiki? Ejo bundi ko waje ninaguhaye n'uwariye saa sita. Uretse maze nsubize uyu munsi, uretse maze nsubize uyu munsi. Oya, oya, reka nkubaze, reka nkubaze, reka nkubaze. Oya, oya, oya. Ndavuze ngo ndabyanze, ndabyanze. Ariko reka nkubaze, ejo bundi, ejo bundi. Ejo bundi si ejo Ejo bundi sibwo twakoze ubukwe ukava n'ibifuzo bindashe. Ko hano haba kuruwa ruje. Babarira, babarira wa munyarwanda ugende. Babarira ugende. Oya, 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 mbabarira wa munyarwanda. Yaba ari akamenyero rwose, yaba ari akamenyero. Yesu we! Bwa mbere uraje baguhaye igikoma uranyweye, utashye inda yabaye nk'idubu. Oya, mbabarira wa munyarwanda, mbabarira ugende. Nawe byakora. Oya, mbabarira, mbabarira. Mbabarira wa munyarwanda, mbabarira. Mbabarira ugende, ako yaba ari akamenyero. Genda, mbabarira. Ikijama kiracyatwika kabisa. Oya, yaba ari akamenyero rwose. Bwa mbere uraje n'ejo bundi uraje. Ariko se ubwo ruda ubuza nano ngaho, ubwo ruda uza nano buri munsi.